Yes, nongeye kubasuhuza bakunzi ba Perut Rwanda aho muherereye mu nshe zitandukanye z'isi yose, mbifuriza amahoro n'imigisha mu byo mukora byose. Ni nk'ibisanzwe aho mbagezaho amakuru menshi bagiye atandukanye, amakuru bavugwa mu myidagaduro, imikino ndetse n'andi menshi abagenda cicikana hirya no hino muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda dukunda. Nk'uko nabibabwiye, hari ku itariki ya kane Ndanda ubwo yatera givi akabwira umukunzi we amusaba ko yazamubera umugeni, yazamubera umugore. Undi nawe arabimwemera, ngira ngo murabizi ko ubu rwose mu Rwanda se no ku isi hose iki gikorwa cyo gutera ivi kiba rwose baramaje kubyemeranya, ndetse n'ababyeyi akenshi usanga baba babizi. Iyi ni inkuru rero yageze muri showbiz, abantu bagiteraho ijisho bahita batekereza kuri mama w'abana. Mama w'abana Bandanda akaba ari Anita Pendo. Abantu benshi rero bahise bamutekerezaho nyuma yuko uwitwa Ndanda Nizeyimana Alphonse atekereje neza agasanga nyuma yo kubyarana abana babiri na Pendo, Pendo atarakwiye kumubera umugore. Nibwo rero yatekereje neza aravuga ati, hari umwana twakuranye, uriya mwana rwose twarakundanye ndetse twakinye n'iby'abana, byari bikwiye ko rwose uyu mwana twabana nk'umugore n'umugabo. Ntabwo biriya byari kurangira hariya. Umwana w'umukobwa yiberaga mu gihugu cy'Ubwongereza Nottingham, ndetse amakuru ufite nuko uyu Ndanda agiye kwerekeza mu gihugu cy'Ubwongereza guturayo. Birangiye rero kuri uyu munsi tariki ya 8 Nyakanga 2021 ahisemo gusezerana nawe imbere y'amategeko. Ese byagenze gute? Byabirehe ibi byose reka mbikugezeho gataru kuri gatanu. Ni Nizeyimana Alphonse Ndanda wasezeranye imbere y'amategeko n'inkuma aherutse kwambika impeta nyuma yo kwemeranya kubana akaramata. Kuri uyu wa kane tariki ya 8 Nyakanga 2021 nibwo Nizeyimana Alphonse Ndanda yasezeraniye mu murenge wa Gisozi n'inkumi aherutse kwa Mikimeta. Uyu musore yasezeranye nyuma y'igihe gito amaze ahagaritse ibyo gukina umupira w'amaguru. Ku cyumweru tariki ya 4 Nyakanga 2021 nibwo Nizeyimana yambitse impeta umukobwa bitegura kurushinga nyuma y'igihe inkuru z'urukundo rwe yaragizwe ibanga rikomeye. Nyuma yo kumwambika impeta, Nizeyimana wirinze gutangaza amazina y'umukobwa bitegura kurushinga, aganira n'itangazamakuru yahamije ko ari umwe mu bo babyirukanye ndetse banakiranye iby'abana. Ati, ni umwe mu rungano twabyirukanye ku Gisozi aho nakuriye, twakundanye kuva kera, ahubwo ni kumwe igihe kiba kitaragera ngo usobanukirwe wawe. Nizeyimana Alphonse Ndanda uherutse gusezera umupira w'amaguru yakinnye mu makipe atandukanye harimo nka Rayon Sports, Mukura, Victory Sports, AS Kigali ndetse n'ayandi makipe atandukanye akomakomye hano mu gihugu cy'u Rwanda. Mu minsi ishize rero nibwo hatangiye kwamamazwa filime Intandaro y'ikibi yakinnyemo, icyakora avuga ko atari ibintu agiye kugira umwuga, ahubwo yayikinnyemo ashyigikira inshuti ye. Mbibutse ko nanone umunyamakuru Emmy ni umunyamakuru ukorera ku gihe.com. Uyu munyamakuru ubwo yaganiraga n'ikinyamakuru cya RBA, radio ya RBA Magic FM, ubwo Anita Pendo yari kuvuga ku bijyanye no kuba uyu Ndanda yateye ivi n'ibindi byinshi. Ndetse uyu umunyamakuru Emmy ari gutanga amakuru yaravuze ko rwose igihari bagiye guhita basezerana. Gusa nk'uko byagaragaye ku mafoto, nk'uko abantu benshi bahise babibona, n'uko uyu mukobwa atwite, nubwo birinze kubivugaho byinshi, akaba ariyo byatumye Ndanda ahita asezerana igitaraganya n'uyu mwari w'umukobwa wahizwe mu gihugu cy'Ubwongereza nyuma yuko yari amaze iminsi yaraje hano mu gihugu cy'u Rwanda. Rero akamutera inda, bakaba bahisemo guhita basezerana kugira ngo asubire y'amahoro, kandi Ndanda akaba ari muri gahunda zo gushaka visa ngo nawe yerekeze mu gihugu cy'Ubwongereza. Nayo makuru rero yereka ahubwo dukurikizeho Anita Pendo wabahaye umugisha akagira byinshi abavugaho, tumukurikizeho ubundi mwumwumve amajwi ye. Ni Perut Rwanda, ndabakunda cyane. Bless up, ni mu kiganiro kuri Magic FM. Oya, ikintu navuga mu ncamake boko nkuko nguko ubonye SMS z'abantu banyandikiye, ubonye amafoto abantu baje bohereza inkuru, amalink nkuko wabivuze kare mu kanya. Yego, I had a long day yesterday. So ewana bo mbona ama message, mbona ama comments, mbona ibiki banyoherereza abantu, but
to me ikintu cy'ambere nta kintu na kimwe cyantunguye. Okay. Ikintu nashaka kubamenyesha. Ikintu cy'ambere nta na kimwe cyantunguye. It's been a while. Murabizi the whole story yari imbere yanyu. Since 2018, right? Yep. Since 2018, so the whole story yari imbere y'igihugu cyose. And I think ko na kimwe bigeze bona ntangaza mvuga ko cyahindutse cyangwa se hari ukundi kuntu byagenze ibyari bihari kuva uko situation yabaye 2018 niko naho ngaho filime of course yizingiye birangira uko nguko nko iburu bazibonye za 2018 nine episode yaciyemo so ndatekereza ko cyari igihe kinini ko nuvugwa nkanje nawe akavuga nkawe you understand rero byanunguye cyane hamwe mu bitangazamakuru bimwe aho nabugiye mbona izina ryanjye rigaruka mu nkuru na nagomba kuba ndimo nagombaga kuba ndi buri ziriya nkuru to be honest ntago nagombaga kubamo ariko na honest nk'abantu ndabumva ku rundi ruhande hari aho tubivuze mu buryo busanzwe ntago nagombaga kuba ndimo ariko nanone ndabumva kunshiramo bashaka harababikoze ubureme inkuru igira ubureme kubaka inkuru karemera yego ndabyumva naho ngaho nanje ndabumva kubaka inkuru niho nagaragaye naje kugaragara amazina yanjye yaje kujya mu nkuru bavuga bati gutera ivi kwe byabaye inkuru yego nibyo ndimo kukubwira njyewe yindi version nabonye mu banyarwanda y'imitekerereze ntari nzi ko ihari uyu munsi wa none cyatumye nanabimenya ntabwo nari nzi ko bacumva ko turi bari bazi ko hari ikintu kigomba kuba hagati yanjye nawe okay ugende kuri message wabonye nk'abasaga nk'aho bagira ngo aha please mumuha amahoro nago yanciye inyuma yabagaho ufite ubuzima bwe yagombaga gukora ibyo agomba gukora and I really support him kuri decision ziwe yafashe z'ubuzima bwe ni sawa cyane I support him people mwe kumva ko banci inyuma ntago banci inyuma mwe kumva ko arabandikaga biriya nabonye mu mwandika ama message ama comments ibintu byinshi cyane no abantu benshi barabyarana ariko ntabwo kubyarana bivuze kubana benshi mu buzima even years wowe urimo kutwumva kakanya uzi inkuru nyinshi cyane zijyanye n'ibyo ngibyo and habwo nta kintu kidasanzwe cyabaye so kuba yafata umwanzuro wo gukomeza ubuzima bwe n'undi muntu and ni sawa none icyo uvuga kitagutunguye ni umwanzuro cyangwa no wenda nuko ari usanzwe wenda rubizi njye nari nzi ko ari umuntu bari kumwe yego ibyo nari mbizi ko ari umuntu bari kumwe so ntabwo wenda kuri bamwe byabaye bishasha ariko kuri njyewe ntabwo byari inkuru nshasha ntabwo yari inkuru nshasha vrema so njyewe I wish him all the best icyo nicyo navuga uyu munsi wa none ndamwifuriza amahirwe na his the wife to be bazabyara ihungu na kobwa bazagira imigisha myinshi mbihaye umugisha mu ijambo ryiza navuga ngo mbahaye umugisha kandi mbihaye umugisha ni ukuri kw'imana murekera aho ngaho abantu muraba mwanditse ibintu byinshi cyane mwanditse messages nyinshi cyane nazibonye muvuga anita ibi n'ibi no aka kanya ikintu twakora ikintu mugomba gukora ahubwo ni ukubifuriza ni ukumwifuriza isha n'ihirwe mu rugendo yatangiye yes I've seen ni wenda abantu bose bagiye bamugana bashaka kubijyana uko babitekereza ukonekeza ko na situwasiyo yatekerezwagaho ku buryo butandukanye wenda hari amabwiriza twubahiriza nta n'ibirori bihari bibaye ngombwa ubwo ndi kwibaza nk'akabazo mbaye mfite nk'igitangaza nuko nshaka kwandika inkuru akabona akubaza akihutirwa bibaye ngombwa ko aba nk'ubukwe busanzwe waba utaha sha jewe rero numva ntacyo bintwaye wagenda ukicara mu bukwe ugakurikirana gahunda
none se reka nkubwire Jafe nyine ishobora kutabutaha kubera impamvu impamvu ndimo kwanga niki ngiki urabona ko byari ibintu bisanzwe babizi ko ari mu buzima bwe ntawe twigeze tuvuga ko dukundana ariko ibintu byose byahinduke aho kugira ngo moment ibi moment yabo yo kwishimira urugendo ni intambwe bateye byahinduke mu bindi bintu ubasanga aho izina gari mu kudisturbing mind kudisturbinga kuranga umukobwa mu mutwe neza mu cyane Nibyo I know kandi akeneye amahoro akeneye naho yarakeneye amahoro yari ni urugendo atangiye kandi agomba kwishimira rero ndamutse ngiye no muri ubwo bukwe ikintu ikibazo njewe kujyamo nta kibazo byaba bintwaye ariko ikibazo nuko najyamo bikaba izindi nkuru nano ndabyo bikazana bigatuma ibyari bukwe bibibindi bintu abantu bazana kamera bambaza ibintu bitari byo kandi njewe nagiye nk'umuntu usanzwe kandi ushigikiye icyemezo utashubuka kandi ushigikiye icyemezo bafashe rero njewe ntago abantu nyine barimo baranecerereza barimo barampangira barimo baramaza pare nka miliyoni and bakwihanganisha banyihanganisha n'ukuri kw'Imana ntabwo n'ukuri ibyo murimo gutekereza ntabwo ariko bimeze you're very okay with it very okay Okay. Ukuri kwima. Yes. Okay. Nuga hanga byumvikanye. Kiwe na navuze ko nabihaye umugisha, kapo nayihaye umugisha na nabyishimi. In fact, ishobora kubivuga akakanya abantu akavuga nuko yagararaho nuko yobyuburare nuko yererutsa turap. Nuko tuyobya. No. Black and donc mutima wanje uri white kuri abantu bafashe nk'awari isho kandi atari isho ntabwo ari isho no kuri njewe ni ibintu byanshimishije cyane ariko ubwo cyagushimishijemo ni iki eh cyagushimishijemo cyane ariko ntekereza ko cyashimishije ako kantu ka cyane wongeye numva kazanye makantu nta nubwo wabyumva cyane Ariko okay ntekereza ko amugani moving on abantu benshi ntabwo bakunda kubyakira ntekereza ko ariko nuko urimo kuvuga kuri na story wenda yaguhujwe wahujwe nayo cyane n'izindi zavugaga ku kuri papa w'abana bawe bya football bisanzwe gusanga abantu bandika story akongeramo ngo anita pendo wabyaye anita pendo ngo yavuye muri iki bavuga achievement ziwe anita pendo failures anita pendo anyway life with you buzima bwe anita pendo mama mbere buri umuntu abaye mu buzima bwawe aho yarabubaye ariko abantu bagomba ku understanding nanone rimwe na rimwe kugira ngo ibintu bitagenda nabi Nukuri ubona moving zone cyane ubuzima bushya cyane muhamahoro n'icyo cyavuga nuko iri akapo muhamahoro njewe n'icyo nshaka kubwira abantu mubahereza amahoro mubashigikire nukuri kw'Imana ntabwo ibyo ibintu by'urwango harimo abantu barimo kuzanamo ibintu by'urwango na mabeef n'ibisi ubona niko kubwira ngo ruri hagati pendera mutsagushikiriye n'urwango ruri hagati I feel like even hugging that lady nukuri kw'Imana I feel like hugging her Oh. Hey. Oh. That's how iyo niyo level rero jewe ndi. So nago ibintu byose muri mu gutekereza bindi mubishire ku ruhande. Pepe. Je nababwiye ko kapana ihaye umugisha. Okay, mbuga tra nimba ba kugisozi ndanyageza mubone mu gushikirize umuhugging the lady. Yes, I can do that. Sure. I can 100%. Ugana no message ayo kuri umukobwa rwose atuze na cyoza na kimwe gihe hari byo bavuga byose n'amagambo y'abantu n'abashaka gusaza tu just kugira ngo ibintu bivugwe bitabire nababwira ko bakwenjoyinga bishimire intambwe bateye batitaye ku magambo abantu barimo kubavuga kuvuga ku ruhande abo naba contre six rwose icyemezo bafashe nanje ndabashigiki neza ngo nawe uragifashe okay nanje ndabifashe Ini sura.